Ndi Papa Sava. Ariko nta soni wowe. Urayaduha reka. Nta soni. Urayaduha. Uraduha amafaranga Ariko se yanjye. mwabagabo Urayaduha. Igihe nabahendahendeye ngo mwihangane koko, mwihangane mureke nzayabaha ejo. Ariko ubu ejo ni kera. Ariko twihangane iki? Noneho tubwirira ibifu byacu natwe byihanganira inzara none. Ariko se Papa Sava, kurabizi neza ko ntajya mbambura, ni ubwa mbere munkoreye. Mutatwambura se ubu? Ariko Papa Sava, igihe twahereye Ubu mwankorera igihe ibintu mu nzira. Urarya neza, uridunda n'abana muraryohewe, twe turaho. Urabanasa tese sha. Ubu nacakiye simbure ku Ariko ndimi. Noneho nanjye mu gucakira Simbure. Rero banyita ikimata noneho. Ariko se, Urabyumva, nanjye banyita ikimata. Amafaranga rega ntabwo abonekeraho. Ngwiki? Nimwihangane, ariko ejo nzabona amafaranga Ariko iyo ubwira ngo yanyu. Uzayabona ejo, amafaranga utari kubona aka kanya uzabona ejo gute? Kandi ndimba reka nkubwize Oya, ukuri. Umva, nza ariko uzi ko tujya gukora batubwira guta amafaranga arahari murayatahana, siko yatubwiye? Ibyo rero ngewe byo kumbwira ngo nza Birangije buracya ati amafaranga n'ejo. Icyumweru ntigishize, ngo 2 ntibishize, 3 ntibishize, ukwezi ntigushize, ngo ejo. Ariko Papa Sava, Njye ubu ni wowe- umva, njye nabivuze. Nawe ni we wakankoza ibikora. Ariko kuva ugira ngo amafaranga nta Papa Sava wenyine, kugira ngo nawe wenyine. Ndimba, Ubu ku buryo mwankora ibi bintu twari dusanzwe Noneho rero reka nanakubwira n'ikindi utari uzi. Ibintu byo kongera kutubwira ngo nza, bikure mu mutwe wawe. Hita utangira kubaka interuro ivuga ngo tugende njye kuba amafaranga yanyu ndayabaha. Bitabaye ibyo, ndimba, No, turagutera reka- tugukubite muri ibi byondo ubimiragure. Ariko ubundi terura. Oya, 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 ngaho nimureke, mureke ndebe uko mbigenza, mureke ndebe Gira uko vuba rero. mbigenza. Gira vuba. Urumva, nta soni, nta soni. Nari nsigaranye kamwe, reka mpamagare Marigarita akazana. Agakiza. Ubwo rero nari nsigaranye agapapuro kamwe ka chèque, ngiye kukabaha. Ariko si ibyo Muremera? bya chèque ni ibiki? None se Ibyo bya chèque, oya. duha amafaranga Iki baza. kigabo gifite None se muremera mbahe chèque cyangwa murategereza? Uduha chèque se waduha amafaranga yacu? Amafaranga yo nonaha ntayo, kereka iyo chèque. Rero reka nkubwire, ndimba, kandi reka Umva, nkubwire. Reka nkwereke, digidi, waretse wenda ibyo kuvuga ngo ntuza wenda. Wenda iki? Wenda iki? Tukamuha andi mahirwe. Ariko amahirwe y'iki? Yaduha amafaranga ko ayafite. Ariko Se se tukamuha nonaha andi ngaha nta mahirwe y'ejo mafaranga koko, afite. digidi. Icyo Akazajya nabasha kubaha kuyabikuza. niyo chèque. Chèque Twamuha nabwo andi mahirwe, mugende digidi. Mugende muyibikuze, hanyuma mugire ahubwo ndayandika kuri indi. Uravuze Reka Marigarita yizana Uravuze yigeze ngo ahangaha. Ngo tugende tugere gute? Tuyibikuze? Eh. Okay. Waretse tukamuha amahirwe, we akazabikuza ejo akaduha. Ariko kuki abikuza ejo? Genda uzane iyo chèque, nta nubwo ari impamvu yo kujya kuyizana. Hamagara Marigarita ayizana ahangaha, iyo chèque ahita ayinyandikaho. Oya. Okay. Oya, ntabwo yayikwandikaho, digidi. Kubera iki? Ntabwo yayikwandikaho. Oya, mureke Mfiteho make, mureke mfiteho make ayizane. ubimenye. Oya, twumvire. Mfiteho make. Make ariya mafaranga ni make, si yego, ayawe arayaruta, ariko si make. Nuko rero barayinyandikaho. Nuko rero niba bayizanye ntabwo yayikwandikaho, ufite inenge nyinshi. Iyihe nenge se kandi? Oya, digidi. Oya. Iyihe Papa nenge? Sava, ubwo ndayandika Oya, kuri iyihe nenge? Ariko kuri digidigi ute? Digidigi ntabwo we bayikwandikaho. Kubera iki? Niba ari ibyo ngibyo. Njyewe konti yanjye ntikora. Nabikuza duhe amafaranga yacu twese abaza. Wenda ndayandika kuri digidi. Oya, ntabwo Nta bishoboka. kibazo. Digidi, ntabwo uzi ibintu wankoze wowe. Digidi, Ntabwo uzi. ndekura ndayikwandikaho. Oya, nagutumye ibikoresho mu mujyi, Cyangwa se- waragiye urabura. Ntabwo nari majije guhangayika se? Ntabwo yayikwandikaho ngo mbyemere. Ngaho mwihitemo rero uwo ndi Urayandika buyandikeho. kuri njyewe nyine. Urumva? Hamagara Marigarita yizane, n'ubundi tumusize mu Reka Marigarita yizana yigeze ahangaha. Arayandika kuri njyewe rero, urumva? Digidi, wireka. Ngaho se nimuhitemo uwo ndi wireka buyandikeho rero. Niba ari uko bimeze, bayaduhe cash. Oya, wireka, oya. Twajyanye se akayaratira akanyihera nawe akaguha yawe? Kuki ayikwandikaho chèque? Ubwo birasaba Niba rero ko mutegereza ejo. Ntabyo, ndimba, ibyo bintu None se nabikubujije. ngaho nimureke mbahe iyo Nyine chèque. urayinyandikaho, digidigi se uramwandikaho chèque ute kandi uzi ko digidigi agira inenge? Wowe ufite inenge. Ariko iyihe nenge? Urambura, digidi, urambura. Ikindi wowe naho Ubwo noneho ndekura rero mubanze mubyumvikane. Oya, tukure kuri iki? Rekura mwumvikane. Ibyo bintu byo kwambura njye narabyihannye. Warabyihannye iki? None ko udafite umugore, nta n'ubu hafite umwana, nugenda ngo ugiye kubikuza ugaherayo, nzagukura hehe se? Ayinyandikeho, njye niyo nayarya waza ugatwara iriya nzu. We watwara iki se? Njye naza nkatwara iriya nzu, nayo ariya Marigarita ni iyawe. Ndimba. Digidi, Chèque byemere ni kuri rero. njyewe. Niba wowe nta cyizere ufitiwe, nyimwandikaho, ariko mundekure. Hamagara mureke uzane gukomeza chèque n'ijya kugera. uyandikaho. Yewe, tugende. Hamagara, urumva? Hamagara. Ntibayikwandikeho. Reka mpamagare Marigarita yizane. Muhamagare, urumva? Dusanga nta mafaranga ariho, ndimbati, dusanga nta mafaranga ariho, ndimba, jya reka nkubwize ukuri. Ibyanyu mwihaye byo kujya Marigari. muteka imitwe muha abantu amachèque atariho amafaranga sha. Reba aho Urumva, turahita kuri ako tuyiteza. kameza, hanyuma unzanire agachèque gahari. Nishyure ba ndimbati, bivuge neza. Nishyure ba digidigi. Ye. Wakagezeho ni kamwe, kazane ntacyo nishyura aba bagabo ndebe ko bandekura. Ninjye ayandikaho, wabyumvise? Yerega ibyo ntacyo bintwaye. Ni njyewe. Muri sare ikindi. Araje nyine, ubwo birarangiye. Hari ufite ikindi kibazo indangamuntu dufitanye? utaza nayo gushyiramo ibintu Hari by'intuza. ikibazo dufitanye? Njyewe amafaranga Nta kibazo, nayapange. ubwo Papa Sava. ngubwo ubwo nyine muhitemo uwo ndi buyandike. Wowe yimwandikeho, tuhite tugenda tujye kuyarotira. Tuhite tugenda Nta tujye kibazo. kuyirotira. Nta kibazo. Uhita tuyirotira, ndimbati, ntitugirane nawe ibibazo. Tube dutambuka Tugende rero. Ubwo turahurira. Mushyiremo imiyaga tumutware neza. Yewe, Mama Sava, Mama Sava, ibi nibyo bintu wabonye bishaje biri aha ngaha kasikiriya. Mama Sava, umva, ibintu birakemutse, diregiti. Bigenze bite? Amafaranga yose barayaduhaye, miliyoni zirisutse gutya. Mbona imbandari zikurikiranye zisuka zisuka, imwe ku yindi, imwe ku yindi, nta n'urupfumuye badusigayemo. Nese uravuze ngo turakize? Ngo iki? Mama Sava, uzi n'ikindi? Umva, noneho ikintu nahise mbarakinza mu mutwe ni ugusubira mu bukwe bwacu, dusubire mu bukwe, mariage, uranyumva neza? Papa Sava, wagiye umbabarira ko. Mariage, wambara iki? Agatimba. Nese nkongera nkambara agatimba? Agatimba. Noneho nkodesha ikintu cyitwa iki? Amabenzi ya yandi umuntu yicara mu kizuru akazamura iki? Ibiganza. Tugenda dupopera abapepure, abapepure, abapepure. Noneho hari akandi kantu bambwiye, hari akadege ngo kagenda hejuru y'abantu kabafotora. Indege? Ako rero nako mpagakubitamo tubone videwo ya Twakize rwose. Uzi None ikindi se ntekereje? Babishyuye se? Batwishyuye. Amafaranga yose? Ndimbati se si wowe wapatanye nyine? Eh. Ntabwo uzi ikindi natekereje rero, iyi nzu, gupinyura iyi nzu, ndayipinyura kugira ngo nyigire amaparamane, ijye imenera imbere n'iki, impande enye iramenye. Paramane bimeze ite? Imenera impande enye. Kwa kundi biba bimeze gutya. Aha. Hanyuma ifite ibaraza imbere na hehe n'inyuma, waba utuje ukicara neza, kiri mwabo imbere hariya cyangwa se kiri mwabo inyuma, uranyumva neza? Nakumvisha. Ese ko wambaye ubusa gusa? Umva, Digidigi araje mu kanya, araje ngo tugende. Noneho gira gutya, gira gutya, meseri iyo shati, gira vuba, gira vuba, vite, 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 mesi iyo shati, mesi iyo shati. Ese ni inyuma se, ubundi urahita uyambara? Gira vuba, amagambo yawe. Ariko Mama Sava, Karame. umuntu nakubwira ati mwakize, jya wumva ko mwakize. Ibi bintu bya plastique birakora iki hano? Ariko se Papa Sava, ndaza kwitunganya amaze gutunganya Ariko ibintu. icyo nakubwiye, ibintu byose bya plastique poubelle, uranyumva neza? Amadongo yasharutseho poubelle. Bye bye ubukene, bye bye ibiturage, bye bye none arrivage, uranyumva neza? Ibi byose, ibi bitagezweho ujugunye hasi. Soni. Umugabo noneho usirimukira pe. Papa Sava, twagiye. Ariko se nkawe ubwo ubujuhurudu kujyahe? Ubu ngubu umwanya dutandukanye, urakarabya, urisiga, urarya, uraza. Gusa igihe nagutegereje ku muhanda, ubuze uko amacupa atatu nari nyamaze. Wiki? Ntayamize da, tugende tujye kuruta ibyo bifaranga. Nakubwira ntigenda ukara, urye, uze nanjye twamara gutanuka buraje. Nkaraba iki? Dore n'ikoti nje ntagize, ndavuga ngo ndarihanagura mu modoka tugenda, kirava tujye kugira ayo mafaranga. Uraza se nanjye icyantindije? Dore ngize nti nkubitana n'umugabo bita Ruzibiza. Uraba utamubwiye ko baduhaye ariya mafaranga, Papa Sava? Ujya ubona ukuntu abakinnyi bahagarara ku murongo gutya basuhuza abafana? Agize atya ntadondobekanya amagambo ba- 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 ba. Ndavuze ni bwa bintu by'urugo rw'umukire rutabura urubwejaguru, ni rubura imbwa n'izina Oya, gira uze ry'Imana. tugende tujye kwa- Noneho aravuze, aravuga, aravuga, ubanza yamenye ko mfite sheke. Uraba utabimubwiye rwose, gira uze tugende rero. Murabivuga mu ahubwo murabivuga. Mama Sava. Gira uze tugende, gira uze tugende. Ya shati wayimeshe? None se urashaka kuyijyana ijojoba wowe? Ariko se nta shati Mu nzu zindi ntiharimo ugira? amashati. Wakwambaye iyindi tukagenda. Degede, ndapfuye, ndanutse. Bigenze bite se kandi? Degede, ndaboze. Ayo wowe Degede, Mama Sava, Mama Sava, ishati urayimeshe? None se ntiwari uyimpaye ngo nyimese? Degede, mana, ayi wowe Mama Sava, ayo ayo kamana. Digiti. To. Papa Sava yasheke murayiciye. Ako uzaba igicucu ugeze ryari kuko Papa Sava? Uzaba ikintu cy'igicucu ugeze ryari kabisa? Uzaba ikintu cy'igicucu ugeze ryari? Nasi njyewe ni njye. Murayiciye. Ariko se nkaho ubu buri mu biki wowe? Andi mu biki se ntabwo uje ukampereza ishati ngo nimfure sinyimeshe. Nose ntabwo wamesa ariko ubanje kurebamo. Wampaye umwanya se? Wampaye umwanya wo gutekereza ngo nibura ngo nanasakemo ndebe ko hari ikintu kirimo. Ngaho ndebera kabisa. Turabigira dute Digidi? Turabigira gute se nyine? Njyewe nyine mwiyaranje njye mu mafaranga yanjye. Mu mafaranga yanjye. Amafaranga yawe se arava he? Yeah? Arava he? Kuko uzabinjije kugeza ryari koko? Kugeza igihe wibagiwe ko amafaranga yose tuyafite muri iyi shati, warangiza ukayahereza ninjija y'umugore nawe mwarangiza mukayamesa. Ubaye amafaranga mumeshe se ubwo biragenda gute? Ubwo nta soni ufite. Ubwo se ugiye kuvuga uravuga iki? Ako Papa Sava ubwo nta soni kumbwira gusa. Isoni njyewe ubu se wamesa gutarebye. Wigeze unaba umwanya wo gutekereza ngo mbanze ndaye muri ino shati. Ntabwo ushaka utihuti ngo ni akubundi reka mbanze mbabaze. Murumva muri bazima mu mutwe wanyu? Abantu b'abagabo barahinda bagahindagana mu muhanda. Huruturi erega ndabona mwashyushye ntako mutagize. Ubundi ibintu mwatwara gutya byavamo iki? Nta soni. Umva ikibutse cyabyaye ibihumbi. Mwiyaranje rero mu mafaranga yanjye. Ubwo se nishaka yabagendesha. Mwiyaranje mu mafaranga yanjye. None se ntabwo ari Digidigi biteye ubu. Njyewe se wabiteye gute? Njyewe se mesa ahangaha. Njyewe kumesa hano ra. Njyewe kumesa hano. Ntabwo njyewe nari nakubwiye nti reka tumurekeje azajye kubikuza duha amafaranga. Iyo nyazana ari amafaranga ari kuba ari menshi yunguye. Ntabwo njyewe navugaga se ngo sheke bayinyandikaho. Ceceka aho ngaho witeye umwako. Ntabwo navuga ngo sheke bayinyandikaho kubera ko njyewe noneho warangiza ukiya kuvuga ngo ndakajura ngo Tirukanira mu nzu njyewe we fungura. Digidi mbona mwahagaritse ibyo bintu murimo. Papa Sava cunga sana we. Papa umva ndarukubita umugeri ndumene nindi usangamo imbere ayo menyo ndafomboze mu mudigi ngufungafunge ngukanja kanje nka biswi. Papa Sava kinguruma amafaranga yanjye ndumene. Papa Sava ndumene reka ronko. Papa Sava reka njye umva reka rimwe mbo ntiwihaye gukinga ntiwihaye kwirukankira mu nzu kubera rero ivangamutungo rya senkani purusa wawe koze na Mama Sava. Ubu ngiye kwishura none mbinyujije mu mugore wawe. Mama Sava agiye kubigenderamo. Mama Sava mumpe amafaranga yanjye. Ako se wanjye. Mumpe amafaranga yanjye. Papa Sava mumpe amafaranga yanjye. Byose ibyo bintu byanyu njyewe mbirimo. Murigira gutyo njye mumpe amafaranga yanjye. Urumva njye muri amafaranga yanjye. Papa Sava ubu nagufashe njye mumpe amafaranga yanjye kare. We urinda uboroga gutyo niwe babyoroze wenyine. Shyira hasi yashoka Papa Sava kandi wabona nkubise yashoka. None se umugore wanjye uramushaka wiki? Niwe babyoroze wenyine ku buryo ushaka kwiboroza gutyo. Waretse tukarira mu kinyabupfura twese ko dukubiswe. Ntabwo dukubitiye we hamwe. Subiza hariya rero iyo shoka maze rero. Njye nabigufasha murumva nkakwasa igice kimwe hanyuma noneho tukarira twese dushavuye. Urumva? Nase ngenda setse ntabwo ari amafaranga yanjye agendeye. Ubu se ceceka se nyine. Hano tankubitiye shoka.